ikintu namubwira papa ndagukunda nubwo we wanze kuza kundeba kandi icyo waba uri cyose uko waba umeze kose nta cyakubuza kureba umwana wawe wabyaye nagarukiye mu wa gatatu haje kubaho ikibazo cyo kubura amafaranga y'ishuri reka nanjye mbaha ikaze mwese mukurikiranya ibiganiro bya Yawe TV aho muherereye mu bihugu bigiye bitandukanye mu majyaruguru birasirazuba birongera byo ndetse n'i Kigali muri rusange ari naho twibereye abakoze subscribe turabashimira ndetse n'abatarayikora turagira ngo tubabwire ngo mukande akakazogera gatukura kugira ngo mujye mubona ibiganiro byacu umunsi ku munsi nkuko bisanzwe ni Ange ugarutse nago ndi ngenyine ndi kumwe n'umutipe mwiza yaje yifunze yaje yambaye I'm a feminist summertime. Hello, guy. Hello. Mezute. Mezebo. Dawana wifundo. Meze neza. Yaoku chastire na kuchukua n'umusonga. Wakichukua n'umusonga. Ratangira wibwira abakunzi ba Yawe TV ubabwire nyine uri we amazina yawe ubabwire n'icyo ukora. Ya n'umusane w'umusoro utari umusaza nezerwe rikera ikimanzi. Ndo muririmbye. Nyina comedy. Uru muririmbyi ukina comedy ako manje kumva ngo like manzi manzi se nezerwe rikerika twumve kara amazina ari kundanga muntu wundi se bafashe ndangamuntu wa musore we nago ndayifata ako biri munzi biri munzi afite nk'imyaka ingahe msingira amatsiko afite 12 Sawura kozi nka manzi ni AKA ukoresha mu buzima bwa gistari nkuko watubwiye ngo ukina filme uri umukomedian uranaririmba ubundi manzi warisemo gute kugira ngo witwe manzi kuko hari nabantu benshi tuzi mu buzima busanzwe bitwa manzi ari namazina bakoresha ku mandaga muntu nyine amazina bakoresha mu buzima bwabo bwa buri munsi yakuntu manzi ryaje nararebye nsanga ni nge manzi Kigali ndavuga ataka kantu nakarisha burya se uri manzi ko ntabyemera se niki cyatwemeza kuri manzi wa musore we kandi iyi manzi cyane kuva rya ririyo se kuva ndekera kubikora ni rya ryo ari kubikora hashize nk'imyaka ibiri ni biki sa ubwo uri kuvuga ni ibintu by'abantu bakuru nyine nawe susubiza watubwiye ngo uri umukomedian uraririmba ubundi kuririmba byaje ryari cyangwa se byatangiye gute kuririmba byaje 2009 gusa na kera nakundaga kuririmba nsubiramiza abandi nyine nuko umuntu atabafite support tutararengaho ngo turashaka kapera nyine ngiyaburukundo Gwagurwa amafaranga gabakize kwisi bakwibera iwawe nguruti feza nizahabu ngukurusha ubwiza ntarabaho zakwereka mama nza gukwamagana mukazana w'umuryango nacyo zamburana yo iyo yandirimba yitwa gute wango yandirimbo bayita isezerano yarasohotse se cyangwa ntirasohoka hapi nagirasohoka nyine n'ubuceri bugenda bubura ariko hari igihe zasohoka tujye muri kariyeri ya comedian watubwiye kuri umukomedi ndashaka kunsitsa nyine ku buryo n'uwitu uri kureba iki kiganiro na wahita seda reka ngerageze abantu tumenyereye ko amazina y'ibintu nk'umworozi tuzi ko yorora umuntu uhinga bamwita umuhinzi ariko abantu bitiranya umuntu uhinga n'utera imyaka uhinga bamwita umuhinzi utera imyaka bamwita umutezi ubwo ni umutezi w'imyaka nshimiye rero umutezi wateye ibirayi kuko nkunda ibirayi nshimiye umutezi wateye pome birumvikana abana nabo bamushimira nshimiye umutezi wateye urubuto rw'avoka buri avoka ndayemera gusa se nabo gusa hari n'abantu basenga burankunda gusenga nshimi umusenzi pasta gitwaza afite amavuta pasta mpyisi uramusenzi rwose ni karite wararenze ubundi musenzi pasta masasu nawe birimo
ariko nyine ni niyo blag usa blag gukina comedy se cyangwa kubyinjiramo nka career wabitangiye ryari kera urasitsaga cyangwa wenda byaje vuba kera nakundaga gutera blag n'inshuti zanjye nyine ako ubu ngubu naje kubiha agaciro hashize nk'imyaka ibiri mbihaye agaciro nkavuga ati ibi bintu byabyara ikintu ku umuntu abyinjiramo neza wenda hari igihe byamubyarira inyungu ni uko byaje rwose hari umuntu wigeze uguca intege mu buzima bwawe ko utabishoboye nk'uko wabonye nyine ubishoboye ukavuga ati reka mbishyiremo ingufu abantu bane babura cyane cyane abantu mwirirwana akubwatawe n'ahantu wagera baguca intege ariko ubifashijwemo n'Imana ari igihe bikunda kuri ubu ngubu ufite imyaka ingahe 19 19 ubwo wavutse muri 2001 cyangwa ni muri 2000 2001 ubu ni ukuvuga ko ndamutse ngusuye n'igihe bafunga bakujyana gusa nyine ni uko mfite ubumuga bwo gukura cyane si ubibona ariko bakujyana da bakubanjyana kuri ubu ngubu ufite girlfriend asha wapi abakobwa b'i Kigali rero ese wakomeje kuvuga ngo ubi Kigali ubundi ubi Kigali ahagana he amba ku Kinyoni nubwo ari mu cyaro ariko ni Kigali ni Kigali ni ara ni mu cyaro cy'i Kigali ariko naho ni Kigali tubwire impamvu rero udafite girlfriend Kigali rero ntago hashakira umukunzi ate gute umukobwa arifata akajya kwitangazamakuru akavuga ngo ngiye ngo sinakundana n'umuhungu udafite kofi ukunze umuhungu cyangwa ukunze kofi iyo niyo mpamvu ituma nta sheri nisa abakobwa bose bakunda kofi wa eri Kigali bakunda kofi uravuze ngo nanjye ubutoye tungana usibye ko nyine utangira leta ko ngenda kuruta ngira ubu ngubu ndamutse ndi mumye ariko n'ubushobora kuntereta da nta birenze uramutse wenda nkunze na wagira ubwoba bwo kubimbwira cyangwa nta nubwo wabimbwira bitewe n'uko ndi uw'Ikigali nyine n'ubundi ari za karakteri za wumvise uyu bwoba bwo ntago nabugira kuko kuvuga ndagukunda iyo wakunze umuntu abimubwira ariko nyine kuko uri uw'Ikigali nta kofi ntago naza kabisa hageze se nk'umukobwa w'Ikigali ugukunda we ntiwamwemera cyaterwa ese ubundi ukunda umuhungu umukobwa umeze ute cyankunda umukobwa w'inzobe cyangwa imibiri yombi utari mugufiya uringaniye mbega nkanjye nkawe rwose gutyo biruzuye iyo ni imitwe yo wapi biruzuye nabirebe guturuka hasi kugera hejuru bitangira gutyo wayamanitse ndagira ngo utubwire ubundi ufite amashuri angahe amashuri mfite amashuri atatu nagarukiye mu wa gatatu haje kubaho ikibazo cyo kubura amafaranga y'ishuri kuko ntago nakwiyemera ntago twifashije cyane yaje kubura bivamo hashize n'imyaka nk'ine gusa nabivuyemo nkunze ishuri hari amakuru mfite rero wa mpungu we amakuru nikururiye bucece ni uko ngo nuze Clarissa Crashira ari crush yawe nibyo cyangwa ntagari ibyo nibyo byagenze gute se kugira ngo uriya mukobwa umukonde umwimariremo uriya mukobwa rero jya kumukunda yasohoye iriya ndirimbo ngo ntibazagushuke narayumvishe icyo gihe nari mfite n'ibibazo cyane ndayumva iranduhura mukobwa nuko namukunze nkunda indirimbo ze ndamukunda sibyo ndamukunda kabisa tutaravaho ngaho ndagira ngo umbwire wakundana n'umukobwa ukuruta ya twakundana ariko atandusha imyaka myinshi nkingahe ari hejuru y'itatu ntitwakunda none se kumaze kutubwira ko karasira kandi nzi neza ko arengeje iyo myaka itatu kurusha imyaka itatu irenga umukunda gute kandi izi neza ko utakundana n'umukobwa ugize kandi izi neza ko uri crush ari crush yawe Clarissa rero uburyo mukunda nka sisteri wanjye ibikorwa bye
nabyo ndabikunda gusabe mukunda nk'umuvandimwe pe mwiyumvamo nk'umuvandimwe ntago mwiyumvamo nkawe ya mbere girlfriend wapi nibabyumve nabe waretse kutubeshya ko ndi neza ko makuru mfite ko nzi neza ko wamukunze cyane nyine ngo ushaka ko kubera umugore aya wapa iyo makuru ababivuze si barabeshya barabeshya kuko burya ikintu nyirubwite yavuze ucyemera niyo yababeshya ucyemera gusa nge simbeshya kubeshya napfa kandi ubwo napfuye ntago ndi kubeshya ariko ubundi saramutse nabayishire bawari ikibazo ikibazo kirimo kuko arakuze bana arakuze se buriye ageze mu myaka yo kujya mu rugo akabyara we ntago urakura ntago ndakura uramutse ugiriye ubuntu ubwo guhura na Clarisse Karasira muri aka kanya wamubwira iki mbwira nk'ibintu bibiri wamusaba ibintu bibiri namusaba icya mbere namusaba kuba nk'umuvandimwe wanjye tukaba inshuti icya kabiri namusaba hari byinshi yamfasha niyo yaba ari ikintu gitoya ariko yamfasha nyine ibyo bintu bibiri nibyo numva njye namusaba kabisa ndagira ngo turi kugana ku musozo w'ikiganiro cyacu utubwire ese ubundi nka Eric ikintu cyakubayeho kikakubabaza mu buzima bwawe ni iki ikintu cyambayeho ndibuka nari mfite nk'imyaka 12 ndagenda inzara yari yanyishe nyine mama yatinze kumpa ibiryo ndagenda nkora mu nkono nkuramo ikirayi nyikata mpindukiye mba ndamubonye mpita nyita hasi icyo gihe yarankubise birambabaza ndamubwira sese wowe watinze kumpa ibiryo ahubwo anyongera izindi neza ubwo icyo kintu cyarakubabaje noneho ngo icyo cyakubabaza oya narakuze ngiye ndashaka kimwe cyakubabaje na n'umuntu ubu wibuka ukavuga ati ewana iki kintu cyambabaje guhera mfite ubwenge nuko n'ubu ntabwo muzi icyo kintu nacyo kirambabaza cyane ntabwo ujya ubaza mama wawe se ahantu ari cyangwa yitabye imana bari hariho hariho na mama ajya ambwira ngo yagiye Malawi ariko nyine hari igihe kizagira ari tugahura sinzi impamvu ataje kundeba gusa nta mutima mubi njyewe nifuza kumubona nk'umubyeyi nimba navuga ngo ni ikintu namukoreye niyo cyaba gihari twahura njye nkamusaba imbabazi kandi niyo yaba afite urwikeko rwo kuvuga ngo umwana ntiyambabarira njye naramubabariye none se ujya umuvugisha kuri telefone rake ukamwandikira nko kuri WhatsApp ukamubaza amakuru nubwo atagusubiza ariko wenda wowe ujya utera intambwe iyo ntambwe ukabikora cyawapi ufite nimero ze se ntazo mfite mama wese akubwira ko yagiye ufite imyaka ingahe ukuntu bimeze yagiye ndi nk'uruhinja da nta n'umwaka ndagira urumva rero kandi uri uruhinja nta kintu ubuzi nta kintu ubuzi gusa ndizera ngiye ko hari igihe azagaruka tugahura gusa amakuru mfite kugeza ubu hari abambwiye uwo ari we hari n'ikintu nshaka kumubwira ubu ngubu ashobora no kuzareba ibiganiro bya Yawe TV gerageza niba icyo kintu ushaka kukimubwira kimubwire wenda nagirirwa ubuntu bwo kureba Yawe TV azakirebe ikintu namubwira papa ndagukunda nubwo we wanze kuza kundeba kandi icyo waba uri cyose uko waba umeze kose nta cyakubuza kureba umwana wawe wabyaye ndagusaba uzaze umunsi umwe duhure wenda ubumwe mu buzima duhure tuganire icyo nicyo namubwira rwose sorry wenda zaza one day hope kazaza ndagira ngo tunatubwira nyine ikintu cyagushimishije mu buzima bwawe tunasoza ikintu cyanshimishije uko nakuze nderwa na ba mukecuru na muzehe byaranshimishije kuba barambereye ababyeyi
akambira nka papa na mama byaranshimishije kabisa n'ubu kandi binde ku mutima icyo nabo icyari cyo cyose nzabituriya neza tusoza wavuze kuri umukomedian uri muririmbyi ufite aho ushaka kugera ari naho uri kuva ntago biba byoroshye ndagira ngo nyine ubwire abakunzi bawe abafana muri rusange ndetse n'abakunzi ba Yawe TV ubabwire ama social media platform koresha kugira ngo nuzashaka ibihangano byawe azagiraho bisanga ndetse na message ushaka gutambutsa mu banyarwanda kino navuga Facebook nkoresha Eric Manzi OG Instagram yo ubu ntago ndi kuyikoresha ariko ne Eric nezerwa ariko amazina ari amazina ariho kindi nabwira abadukurikiye message nabaha ndashaka gukora cyane nubwo nafite umfasha ariko hari igihe azaza nkakora cyane nkabahereza ibikorwa mukanshyigikira nanjye ariko nzatera imbere kandi ndabakunda njye nkunda igihugu cyanjye muri rusange nkunda abanyarwanda uko waba umeze kose icyo waba uri cyo cyose bakunda kimwe ndabashimira rero Eric wakoze cyane kubana natwe